Bahire kwa nyoko bukusha. Kigabo nawe cyo nakuna birambiwe. Foto rahonda ekamugezeho umutima wanjye nekanye n'umutambukanyi wanjye ndetse umutware wanjye ati Wilson ati rwose databukwe ati reka ngo userive ngohereze ku mutima ati wumve ko ndi umugabo w'inshingano ndi umugabo uhiga nkayigura umusaza nawe ati rwose mukwe wanjye nk'uko nabivugiye imbere y'uruhame uyu mutsima uraryoshye ati ati reka mbe no ku mukobwa wanjye muto yumva uko bimeze umukobwa nawe ati rwose uyu muryango uzarangwa n'indyo nziza ati uyu muryango ufite umutsima uryoshye ndetse ati namabukwe sinawema kuguha ku gatsima gatekanye n'umukobwa wanyu umutsima uryoshye ati mabukwe rwose nawe gashyire ku wumve uko kameze ushaka kwihutisha ibintu ngo birarangiye hariya mwana ndabanza na pose ifata ariko n'utuntu ntabwo ati muzehe rwose wareze neza ati wareze umusore w'igikwerere akaba ari we ugiye kumbera umutware ati reka ngo utambike ku mutsima rwose wumve ko nzi guteka ati ndetse umusore wawe umpaye atazicwa n'inzara zamwita uko bikwiriye umusaza ati biraryoshye mani urimo urajya mu cyaro ntabwo nabyizeye kuri uyu musaza ati mubyeyi wandereye imigabo myiza rwose nawe abakobwa beza hariho kwiyakira rusange ugaragare neza mageni nawe yatanzwe rwose ntabare nawe ati rwose nanjye sinatangwa umusore yareba atabara umutima wamusigayeho
nabo bahagarare mu gihe ariko kwiyakira rusange ngira akantu mbabwira gatoya muhagarare kugezuru ndetse muve mu byicaro ndetse aho mwari hano nagira ngo mbabwire ngo muzerwe mugire ishyaka namwe mugere muri ka kanya keza ko kwakira umusaza wo ku musore hari ijambo abantu muteraniye aha ngaha. Umusaza rero umwanya ni uwawe rwose wagira icyo tugezaho. Urakoze cyane shimira umusangiza w'ijambo wacu kugerezaho ijambo shimira umuntu yangwa mugabo abashimira kuri umugeni muduhaye abashimira kuri umugeni muduhaye ariko hagataho amasahara turashaka kujya kureba uburyo ziriwe mu cyane shaje kuza birabiri cyane kandi twizeye ko urugo rwacu agiye mu muryango uzamufate neza. Abasaza barakoze cyane rwose. Noneho nyuma y'uko mugubwe neza ibirori by'abana bacu ndetse imiryango yombi